Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma nabazumvira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu tugize umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza gusenga Imana mwami Yesu tugushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe ni ukuri ngwino utuganirize kandi buri wese yunguke iri jambo ridufashe kandi ni ukuri turyumva utange imigisha n'ubundi na nyuma bazabyumva nyuma nabo ubahe imigisha kandi abarwayi bakize kugira ngo tugubwe neza twumva n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu amen. Tugiye gusoma ijambo tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 13 umurongo wa 18 kugeza 21. Ndetse dushobora gusoma hatoya kugeza kuri 19 gusa. Umutwe w'amagambo aravuga ngo umugani w'akabuto ka Sinapi. Nuko arabaza ati mbese ubwami bw'Imana bwagereranywa n'iki? Cyangwa nabushushanya n'iki? Dore bugereranywa n'akabuto ka Sinapi. Umuntu yenze akakabiba mu murima we kagakura kakaba igiti maze inyoni zo mu kirere zikarika ibyari mu mashami yacyo. Urumva ko ni igiti kinini cyaba igiti kinini cyane ku buryo inyoni zaje kwarika ibyari mu mashami yacyo. Uyu mugani ni umugani Yesu yaciye ariko nshaka kuvuga ku kintu gikomeye. Hari abantu benshi basuzugura ibintu by'Imana, hari abantu benshi basuzugura umurimo w'Imana uko ukorwa, hari n'abantu benshi bashobora kuba banisuzugura ubwabo kandi ari abakozi b'Imana kandi bari gukora umurimo w'Imana. Uyu mwanya mpawe ijambo ryerekana ko ibintu by'Imana cyangwa se umurimo w'Imana cyangwa se ibiri muri gahunda y'Imana byose bikwiye kubahwa, bikwiye gutinywa, ni ibintu bikomeye, ni ibintu bifite agaciro gakomeye cyane. Aha ngaha Yesu arimo kuvuga ko ubwami bw'Imana ngo bugereranywa n'akabuto ka Sinapi. Ni akabuto gato cyane utabona n'ijisho mu buryo bworoshye. Ariko Yesu arimo kuvuga ko ngo aho kabuto ngo karakura kakaba igiti ngo maze inyoni zo mu kirere zikarika ibyari mu mashami yacyo. Namutegereza igiti inyoni zigomba kuza kwarika ibyari mu mashami yacyo. Ni igiti cy'ingazamarumbu, ni igiti kinini cyane. Ubwami bw'Imana rero ni ukuvuga ngo hari abantu babona ubwami bw'Imana cyangwa se babona n'umurimo w'Imana tuba dukora nk'uku nguku, bakabona ni ibintu bitoya cyane, bakavuga ngo iriya minisitiri y'uriya mupasitori y'uriya mukozi w'Imana ni ntoya rwose, ntabwo afite abantu benshi bamushyigikiye, ntabwo afite abamuri inyuma benshi, ntabwo afite ibikoresho bihagije, ntabwo afite amafaranga uriya mukozi w'Imana, ntabwo afite ibikenewe ngo aba afite umurimo ufatika rwose munini cyane uteye ubwoba usakuza cyane uriya mukozi w'Imana. Bakibwira ko arimo gukora utuntu dutoya, bakibwira ko arimo gukora akantu gatoya, ariko Yesu atuvaniza ku murima. Yesu yaravuze ngo ubwami bw'Imana bugerana n'akabuto ka Sinapi, ngo ariko kagira gutya kagakura ngo kangana n'igiti kinini cyane cy'ingazamarumbo, ku buryo inyoni ngo ziza kwarika ibyari mu mashami y'icyo giti. Katangira akantu utabona n'ijisho mu buryo bworoshye,
ariko resulta cyangwa se at the end mbese nyuma wajya kubona ni igiti kinini cyane ku buryo zivuga ati turashubijwe tubonye igiti cyo kwarekamo ibyari byacu. Iri jambo rije ari ijambo rije kubwira abantu icyo wayenda abantu benshi batajya bibazaho. Ntabwo umurimo w'Imana uba mutoya, nta nubwo umukozi w'Imana aba umukozi w'Imana mutoya, nta mukozi w'Imana mutoya ubaho, nta n'umurimo w'Imana mutoya ubaho, nta ibiri muri gahunda y'Imana byose burya ntabwo ari bitoya. Kuko Yesu arabibona nk'igiti kingaza mu marumbo, ubwo abandi babona ari nk'akabuto ka sinapi. Uko abantu babona iyo tubamo mu murimo w'Imana bisa nk'aho bisuzuguritse, bisa nk'aho ari bitoya, bisa nk'aho bitemewe, bisa nk'aho bigayitse, bisa nk'aho umuntu atanabijyamo, bisa nk'aho umuntu atabisapotinga, bisa nk'aho umuntu atakwirirwa ajya muri ibyo bintu. Kuri Yesu ni big, ni ibintu binini cyane byubashwe. Kuri Yesu birubashwe, ubwami bw'Imana kuri Yesu burubashwe. Ubwo abantu bashobora kuba babusuzugura ariko kuri Yesu siko bimeze. Iwe Yesu ntabwo abona akabuto ka sinapi, ahubwo we abubona nk'igiti cy'ingazamarumbo. Mu yandi magambo rero, bakozi b'Imana, bene Data mukijijwe, ntimuhinyure impano zanyu, ntimuhinyure umurimo w'Imana mu murimo uyu munsi. Burya ntabwo ari mutoya, burya impano yawe ntabwo ari ntoya, burya umurimo ukora ntabwo ari mutoya, burya urusengero rwawe ntabwo ari rutoya, burya itorero ryawe ntabwo ari ritoya, burya iyo mpano uri gukoresha ntabwo ari ntoya. Abantu barabibona nk'akabuto ka sinapi, ariko Yesu arabibona nk'igiti kinini cyane cy'inganzamarumbo, aho ibintu zishobora kuza zikarekamo ibyari. Uyu munsi ijambo ry'Imana rije rikomeza cyane cyane abakozi b'Imana, ariko ribwira n'abandi bantu ngo mwe kujya musuzugura umurimo w'Imana wo gukorwa, burya ntabwo ari muto. Ubu ngubu turi mu iterambere, hari za YouTube, hari social media zitandukanye, ushobora kubona umuntu ari kuri channel ari kwigisha ijambo ry'Imana nk'uku, kaba gusubira ko tafite n'amaviews ni 10, ko tafite n'amaviews 50. Ariko burya umurimo w'Imana kuri YouTube kimwe n'ahandi ntabwo ari mutoya. Ushobora kuba ufite views nk'iyo munsi ejo zikaba nyinshi. Kandi iyo ni gahunda Imana niyo izi ibanga ryabyo, kuko ushobora gutegera views nyinshi ariko abantu bakarishinga mu bundi buryo bwa WhatsApp, kuri za audio, wewe ntunabimenye. Ni ukuvuga ngo umurimo w'Imana abantu babona ari nk'akabuto ka sinapi, ariko Imana yo iwubona nk'igiti cy'inganzamarumbo kinini aho gifasha inyoni nyinshi kubona aho zishyira ibyari byazo. Tugiye gusenga Imana. Mukozi w'Imana, wisuzugura umurimo uri gukora uyu munsi. Bene Data mufite impano zanyu, wisuzugura impano yawe. Urebe neza nk'akabuto ka sinapi, ariko mu maso y'Imana burya ni nk'igiti kinini cyane, kinini cyane ku buryo utakwiyumvisha. Ntabwo uri umurimo w'Imana ari mutoya, nta n'ubwo abakozi b'Imana ari batoya. Oya rwose, ibintu byose bifata ku Mana ntabwo biba ari bitoya. Ibintu byose bifata ku Mana bijye byubahwa. Ntugasuzugure umukozi w'Imana ngo ni ukubona yenda adafite ibimushyigikiye byinshi. Burya Imana ifite uko imwagura mu buryo bw'umwuka no mu buryo budasobanukirwa. Abantu babona umurimo w'Imana ari nk'akabuto ka sinapi, ariko burya mu maso y'Imana si akabuto ka sinapi, ahubwo ni igiti kinini kirimo ibifasha inyoni, kirimo amahirwe abonga n'inyoni n'ibindi byose bishobora kuza gukenera amashami. Umurimo w'Imana ujya wubahwa, impano z'abantu mu kijijwe zijye zubahwa. Ntugasuzugure umurimo wawe, umurimo w'Imana ukora Imana yaguhaye. Ntugasuzugure impano ikurimo, burya ntabwo ari ntoya, ahubwo mu maso y'Imana ni ibintu binini cyane byubashwe. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe. Ahari se hari benshi mu bakozi bawe bibwiraga yuko ibyo bakora ari bitoya, ariko si bito, siko tubibonye. Ahari se hari abantu
yenda batanakijijwe babona ibintu babona umurimo w'Imana uko ukorwa bakona ari ibintu bitoya ariko uyu munsi tubwiye ko atari bitoya ahubwo ari binini ndakwiza kugira ngo uha abantu bose ari abakijijwe n'abadakijijwe babashe kugira amaso abona ubunini n'ubugari bw'umurimo wawe abantu babashe kubona ubuhangange by'ubwami bwawe abantu babashe kubona agaciro n'imbaraga no gukomera kwigufasheho byose byamaje mu izina rya Yesu amen Imana yabigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi